benshi ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ubere umunsi mwiza urakoze gukomeza gufata umwanya wo kuba mu ijambo ry'imana turimo turasoma za buriya mirongo irindwi na kabiri za ya salomo bigakomeza bibisengesho bivuga ko ashobora gukoresha amawenditse cyangwa se abandi bamusengeraga nanone ni isengecisho ryari ryageze risubirwamo uko bibaga bimika abami bakomoka kuri dawidi za ya salomo uha umwami guca imanza kwawe Umwana w'umwami kutabera kwawe azacira abantu bawe imanza zitabera n'abanyamubabaro bawe azabacira imanza z'ukuri guca imanza zitabera kuzatuma imisozi miremire n'imigufi izanira abantu amahoro azaca imanza zirengera abanyamubabaro bo mu bantu azakiza abana babakene kandi azavunagura umunyagahato umwami wubaha imana ni uko akwiriye kumera guhuzuza imanza zitabera ahayobora hose iyi yuzuye akarengane kandi kuko tutareba mu mitima umuntu ashobora kukubeshya akaba afite n'ibimenyetso ukumva ko ari kuri imana yo nyine yaba umutima niyo yamenya ukuri kw'abantu n'ibitaro ukuri kw'abantu ariko abashyizwe hejuru abafite ubuyobozi runaka ufite abantu hayobora abo uyobora umuntu umwe uba uyobora abantu ijana n'uwo uyobora igihumbi imana ikwifuzaho imanza zitabera nk'uko aha ngaha bari mu bisengera salomo ngo kandi iyo aciye imanza zitabera bituma ku misozi yose haba amahoro abantu bagubwa neza iyo hatari akarengane iyo hatari ukurenganywa mwibutse ko ubu ni imbaraga imana yaduhaye cyangwa se yaguhaye hari umunsi izakubaza icyo wabikoresheje ese munsi yawe hari umuntu waharenganiye cyangwa se abantu baraharenganura ese kuko imana ari we yahaye izo mbaraga ntiziha abandi kuko ari we imana yahaye ijambo rishyira ibintu mu bikorwa ntiriha abandi igutezeho rero imanza zitabera imanza zo gukiranuka zituma abantu baba amahoro kuva ku murongo wa gatanu bazakubaha ibihe byose izuba n'ukwezi bikiriho azamera nk'imvura imanuka ikanyagira ibyatsi biciwe nk'ibitonyanga bitonyangira ubutaka mu minsi ye abakiranutsi bazashisha kandi hazabaho amahoro menshi kugeza aho ukwezi kuzashirira azatwara uhereye ku nyanja ageze ku yindi nyanja kandi ahereye kuri rwaruzi ageze ku mpera y'isi ababa mu butayu bazamwunamira abanzi be bazarigata umukungugu mu yandi magambo bazacishwa bugufi kuko azaba akomejwe n'uwiteka ahangaha avuze ngo azamera nk'imvura imanuka ikanyagira ibyatsi biciwe kugira umuntu uri hejuru y'abandi nk'umuyobozi akaba mwiza ni uku bimera bimera nkaho wakundi umweru washyizwe mu butaka iyo wumvise imvura ugubwa neza niko n'abantu bari munsi ye baba ari abanyamahirwe niko abantu bari munsi baba bahirwa ikintu cyose cyitwa ubuyobozi gishyirwaho n'imana niyo mpamvu imana yifuza kumenya uko ubikoresha aba bantu bayobora ngo nibakora neza bakiranuka abari munsi yabo bazamera nkaho kundi umweru wahuye n'imvura bazagubwa neza mu yandi magambo kuva ku murongo wa cumi goabami bitarushishi n'abami bo kubirwa bazazana amaturo abami bisheba n'abami biseba bazazana ikora abami bose bazamwikubita imbere amahanga yose azamukorera kuko azakiza umukene ubwo azataka n'umunyamababaro utagira gitabara azababarira uworoheje n'umukene ubugingo bw'abakene azabukiza azacungura ubugingo bwabo abukize agahato n'urugomo kandi amaraso yabo azabaye igiciro cyinshi imberiua muyani magambo amaaso ya iciro inshi imbere y'umami utwarana gukiranuka kandi azaturwa azakomera imana izamukomeza nasanze impano iyo yakomeje umuntu nta muntu wabivanaho kandi impano iyo yamanuye umuntu nibwo twakwiteranya kugira ngo tumuzamure ntabwo bishoboka ko yazamurwa kuko azaba ari amaboko y’abakene azabara aya maboko batagira shingirana urugero kandi abanyamubabaro nibageraho bazatabarwa ndetse ubuzima bwabo buzagira agaciro biroroshye uyu munsi imiterere y'isi guha agaciro ufite wawundi turebe inyuma n'inyine twita tubona afite ibintu by'igiciro hazengurutswe n'ibintu by'igiciro ibyo atunze ibyo agendamo abagendana nabo biragaragara nyine ko afite igiciro ibyo ngibyo biratwere twese kuba twamuha igiciro ariko kureba umuntu warebenye ugasanga ubuzima bwe basanga budafite agaciro hanyuma we ukamuha agaciro uwo muntu rwose aba yumvira uwiteka aba yarashyizweho azamukomeza kuva ku murongo wa cumi na gatanu ngo ni uko azarama kandi bazamuha ku izahabu yisheba bazamusabira iteka bazamusabira umugisha umunsi wire hazabaho amasaka menshi mu gihugu no mu mpinga z'imisozi amahundo yaho azanyeganyega nk'ibiti byo kurireba noni abanyamudugudu bazashisha nk'ubwatsi bwo ku butaka burabije izina rye rizahora witeka ryose izina rye rizahamaho izuba rikiriho abantu bazisabira umugisha wo guhana nawe amahanga yose azamwita umunyegihirwe uwiteka amana niyo manana y'abisiraheli ihimbazwe niyo yonyine ikora ibitangaza izina ryayo ni iry'icyubahiro rihimbazwa iteka isi yose yuzure icyubahiro cyayo amen kandi amen ni ugusenga ku mwami ariko nawe ufite ibyawe washyira mu buzima bwawe ikindi ni inshingano twavuga ku bayobora ku kuva kuba kuyobora umuntu umwe kugeza ku uyobora abantu amamiliyoni hari icyo aba yamara ku buzima bw'uwo muntu uri munsi uwo muntu uri munsi hari icyo aba amutezeho kandi ni ukuri ubuzima bwe yabugiraho ijambo kandi yashyize ibyiza ku buzima bwe byamufata bikamukorerwaho n'iyamugiriye nabi iyo nabi imugiraho ingaruka imana iguha umugisha imana ikugwiriza umutima wuzuye ubutabera niba yaragize umugisha wo kugira inshingano ziyobora abandi urakoze kuba mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza